Nk'uko ubizi, umutoza ni mushya, ariko si mushya muri shampiyona. Yatoje APR, ariko ni mushya muri Polisi. So twamwakiriye neza nk'ibisanzwe, nk'umuntu mushyashya uba uje mu rugo rushyashya, tuba tugomba kumwakira neza. Nicyo kintu cya mbere yatubwiye. Ariko kugira ngo tware igikombe cya shampiyona bisaba ko abakinnyi bacu twese muri rusange tujya muri iyo ntego, tugahindura na mentalité, kuko usanga wenda bamwe babitekereza ariko ukabona abandi ntibishoboka. So birasaba ko twese tujya muri iyo ntego imwe, twese tukabyumva kimwe, kuko kubivuga mu magambo ni kimwe no kugitwara ni ikindi. So birasaba rero ko twese tujya muri icyo bisaba cyose, kugira ngo yatoje APR arabizi icyo bisaba byose, tukabikora kugira ngo turebe ko dutwara icyo gikombe cya shampiyona. Ubwo bushobozi burahari, kuko kuri côté financier tumeze neza, no ku bakinnyi tumeze neza. Kiba gisigaye ni uko umukinnyi nawe yiyumvisha ko icyo kintu ku mutima gifite, ko igikombe gishoboka, kuko ntabwo coach yabivuga wenyine ngo bijyemo, kuko coach ntabwo azakina. Twe tuzajyamo tukabirwanira. Nitutabirwanira biba bigoye ko wagitwara. So birasaba ko rero twese abakinnyi, twese en groupe, abakinnyi 30, tubijyamo tukabirwanira, kandi biba bishoboka kugira, kuko ngira ngo murabizi, hano mu Rwanda iyo ubaze neza, ukabara imibare yawe neza, igikombe uragitwara. Ngewe Yahaya si n'ubwa mbere tugiye gukorana, ngira ngo yansizemo ansanzemo. So ikintu cya mbere yatubwiye ni uko tugomba, ni umuntu uri strict, ni ku murongo gutya, ntabwo ajya aca ku ruhande. Iyo udakora ibintu uko abishaka murarangizanya. So ni nacyo nabwira n'abakinnyi, nimba banyumva, bamenye ko umuyobozi batuzaniye we nta na dahistory, niko njya mbivuga. We udakoze ibyo ashaka, ubwo uri hanze, nta kintu muri kuvugana we nawe. So rero yadusabye ko tugomba kuba, umuntu uri mu kibuga agomba kuba agomba gutanga 100%, kuko hiti nyawe kugira ngo utware igikombe cyangwa ugire ikintu ugeraho bisaba ko ugomba kuba uri 100%. Ushobora kuba ufite ayo mafaranga, ufite mu mutwe hawe hameze neza, ariko umubiri wawe udashaka gukora icyo kintu, nta kintu wageraho, ndakurahiye. Birasaba ko rero twese tubijyamo tukabirwanira, atari ukumva ko ari ibya coach gusa cyangwa ari iby'abayobozi, twese n'abakinnyi tukabigira ibyacu. Kandi nkeka ko nitubigira ibyacu twese, kuri iyi nshuro byakunda. Twamaze kubimenya. Ibyo rero twamenye nibyo tugomba natwe kurwanira uyu mwaka. Oya, use wavugira tactique kuri micro ni amakosa. Mwarize. Twarize, ariko ikintu nakubwira cyo bizaba bikomeye. Nyine nanjye nicyo ndi kukubwira, ngo bagomba kuba tayari ku mubiri, bakaba tayari mu mutima, bakaza tukiyahurira ahangaha tukareba icyo twageraho. Muri discours z'umutoza ariko urumva ko birimo. Nicyo kintu kimurimo, kuko yakinnye muri APR, yatoje muri APR aragitwara. Urumva rero bimurimo kuko yatoje APR, kandi nanjye bindimo kuko nakinnye muri APR, sibyo? Urumva n'abandi nabo bigomba kubajyamo, na Muhajiri na Rage na Christian barimo ko bakinnye muri APR. Iyo esprit noneho. Iyo esprit rero turashaka ko bose bajyamo, na ba banyamahanga bose dufite. Wongereye amasezerano, niki cyongeye gukomveka kuguma muri Polisi? Babonye ubushobozi bwanjye, babonye ubushobozi. Akanyenyeri barakazamuye cyane. Oya, ni ukuvuga ngo babonye ubushobozi bwanjye, turavugana, turahuza, nongera umwaka umwe muri Polisi.